Umuhungu wawe wahindutse nk'ahantu ari he? Uriya ari kumwe n'umusore harahindutse Bariya n'umusazi. Nibo ndi kureba. Ngaho uriya hariya. Ahangaha habaye ibintu bikomeye. Nagiye kubona mbona ngo nimba umukobwa bamurogesheje amaguru akaba inka, ubundi twe twari dusanzwe tubona aca hari umukobwa muzima, ariko twagiye kubona dusanga amaguru yabaye inka, ngo ni umukobwa wamurogesheje. Igenda ashaka kumenya. Njye twe twicaye turi gusangira hariya, mbona ahindutse inka mu birenge. Ese niba ndi kumwe n'umuzimu nabimenya gute? Chérie, tumaranye imyaka 2. Hamagara iwabo cyangwa nawe umufashe. Tumaranye imyaka 2, njye ntabwo naguma hano. Man, ngwino. Oya. Ngwino. Asa, man, kamera nkurikira cyane, ibi ntabwo umva se. Cameraman rero, jya imbere, biriya bintu bye ntabwo ndi bubuze kumwegera kuko ntabwo bye bitankukiramo. Yesu we, isi igiye kurangira. Iki binono. Mana yagasani. Yewe. Ese kuri Ntabwo nari nzi ko byagenda gutya, ninjye wabikoze gusa, nabikoreraga iki koko? Wabigenje ute se? Wabigenje ute? Uyu mukobwa yantwariye umugabo, aransenyera, buri munsi aransenyera, numvaga nshaka kuburi kumukuraho, ariko ndebera we, Mana we. Muri bucece mu gace nk'uko bisanzwe, nimba nkokora murabizi ni Kiroso, ni ya makuru ngenda mbashakira agiye atandukanye. Ubu nkaba mpamagawe n'umuntu umbwira ko agiye kumpa amakuru adasanzwe, kandi nkaba nshaka kuyabasangiza namwe. Bimeze bite, sister? Bimeze neza. Bimeze neza? Yego. Kumpamagaye numva ufite igihunga, nkaba mbona watuje, byagenze bite? Sha, nari mfite ubwoba. Ahangaha habaye ibintu bikomeye. Nagiye kubona mbona ngo nimba umukobwa bamurogesheje amaguru akaba inka, nimba byagenze bite? Nanjye byanteye ubwoba, mpitamo kuguhamagara ngo uze Wabyiboneye n'amaso yawe? Sha, nabibonye, biteye ubwoba pe. N'ubu Ari hese? mfite ubwoba, n'ubu mpagaze hano. Ari hese? Ari hariya inyuma, nimutambike muramugeraho. None se arahagaze, arimo aragenda, arimo arahinaguka, bimeze bite? Ubwoba pe. N'ubu Ari hese? mfite ubwoba, n'ubu mpagaze hano. Ari hese? Ari hariya inyuma, nimutambike muramugeraho. None se arahagaze, arimo aragenda, arimo arahinaguka, bimeze bite? Ubundi twe twari dusanzwe tubona aca hari umukobwa muzima, ariko twagiye kubona dusanga amaguru yabaye inka, ngo ni umukobwa wamurogesheje. Undi mukobwa mugenzi we wamurogesheje? Yego, ntabwo mbizi, mwageraho mukababaza. Kamera, agenda nanjye kugira ngo dukurikirane iyo nkuru, tuwereke ahantu ari. Bimeze bite wangu? Ni sawa. Bimeze neza? Yego. None se umuntu bambwiye ngo wahindutse nk'ahantu ari he? Uriya ari kumwe n'umusore harahindutse Bariya nibo n'umusazi. ndi kureba. Ngaho uriya hariya. Reka nze Alpha, genda reka nitsimbe hano twagiye Se Yesu we, Yesu wizuye, man, bite? Chérie, njye ngiye kugusiga. Oya, bino bintu ni ibiki? Njye ngiye kugusiga rwose, ntabwo. Man, bite? Oya, njye ntabwo nagusiga. Bite wa? Umva man, mukore ibyo bikamera byanyu. Mukore ibyo Mukore bikamera byanyu. Chérie, Man, bigenze bite? Umukobwa yabaye iki? Oya, mbwira uburyo byagenze, ngiye kugusiga. Oya, njyewe ngiye kugusiga, man. Yabaye iki? Ese man, uri kwa kasi y'umuhungu, umva se, ese man, wakwitonze? Njye reka nkubwize ukuri. Byagenze Njye nari ndi kumwe na chérie wanjye, man, dore ukuntu mbonye bibaye biriya bintu bari, ntabwo nabyemera. Njye ngomba kugenda, ngomba kumusiga nkagenda. Ese ko Oya, uko yazanye ntabwo amakuru y'inka, byagenze bite, man? Ntabyo nzi, ntabwo mbizi, reka ngende njye kureba abantu bamufashe, ntabyo nzi pe. None se urasiga umuntu ahangaha ameze? Oya, ntabyo nzi. Abantu Ntabyo bagiye nzi. gukora ibintu Oya, ntabyo uramusiga nzi. ameze? Oya, Man, ntabwo umva se, umva se wangu, gaca genda ngo ibintu nk'ibi ngibi, umva se nyine nkubwire cyakumvise. Hase cameraman, jye ntabwo nyine wa Njye binteye agahinda nini. Nyine ndagira nkubwire Njye bike. binteye agahinda Ngo nini. byatangiye bite? Njye byatangiye turi gusangira, turi kunywa njye nawe, Ese kuri kwa namusohokanye na hariya chérie wanjye. wenyine, urabona bigenda? None se umuntu azanye Abantu bamwuzuyeho, uri umuntu azanye kumusiga? amaguru y'inka ngo ningumane nawe? Ndagumana nawe gute afite amaguru Ese y'inka? bije bite? Genda shaka kumenya. Njye twari twicaye turi gusangira hariya, mbona ahindutse inka mu birenge. Ese niba ndi kumwe n'umuzimu nabimenya gute? Chérie, tumaranye imyaka 2. Hamagara iwabo cyangwa nawe umufashe. Tumaranye imyaka 2, njye ntabwo naguma hano. Ese man, ngwino. Oya. Ngwino. Asa, man, kamera nkurikira cyane, ibi ntabwo umva se. Umuhungu w'ikigoryi we ujye w'ikigwari nyine, wowe witonde se, man, wageze. Oya, mureke kunkurikiza. Wowe- Mbabarira, man. Nyine ngwino ubanze ukurikize. Umva nkubwire, sura umusore, man, biriya bintu biri kubayeho wabyakira? Ko nabifashe. Wabyakira ute? Ni akazi kawe. Bifashe abantu Njyewe reka njye gushaka umuryango we baze badufashe, njye nta kintu nabikoraho. Guhamagara baze. Nta kintu nabikoraho. Cyangwa umujyane no kwa Man, ni muganga. oya, mugumane, man, ijyanyu mugumane. Man, na umva se, umva, genda, man, kanze mbanze ndi rebye uriya mukobwa nimenyere. Abasore b'imbwa babaho amasukana ibintu mwakabyara mwe, amadayimoni ari aha. Sha, isi igiye kurangira pe. Kamera bayi, isi igiye kurangira. Yesu we, andebe sijye n'ibinkukiramo. Cameraman rero, jya imbere, biriya bintu bye ntabwo ndi bubuze kumwegera kuko ntabwo bye bitankukiramo. Yesu we, isi igiye kurangira. Ikibinono. Mana nyagasani. Yewe. Ntabwo wabimbwira. Wabaye iki se? We bite? Wabaye iki? Ni uku wabaye? Ntabwo nzi ibintu nabaye. Umva se. Mana we, biranunguye. Ese kuri Ntabwo nari nzi ko byagenda gutya. Ninjye wabikoze gusa, nabikoreraga iki koko? Wabigenje ute se? Wabigenje ute? Uyu mukobwa yantwariye umugabo, aransenyera, buri munsi aransenyera. Numvaga nshaka kuba uri kumukuraho, ariko ndebera we, Mana we. Si mwakabyamwe. Yesu we, Ni wowe wakoze ibi ngibi? Ni njye yabikoze. Ese wabigenje ute? Njyewe nahamagaye umuvuzi, ndabimubwira, kuko ahora nzengereza, yantwariye umugabo wirirwa, ariko ntabwo wakugira gutya pe. Se we, reba mugenzi wawe mugize gutya, umuzanyemo ibinono, ubuse n'ibidakemeye. Basi mbabarira, ihangane, ihangane, basi mbabara, basi. Untwarira umugabo wese umutwe, uzi ko ataha, ntabwo ajya ataha. Urimo urampindura inka. None se ubu nakugize no ku buryo Ngaho mbabarira, ngaho mbabarira, yenda nakoreye ibintu bibi, ariko nawe umenye ko wambabaje. Uzi ko atakiryama mu buriri, no gutera akabari atakibikora wowe. Oya, basi ngaho mbabarira, ngaho mbabarira, ngaho mbabarira basi, ariko nawe yarampemukiye. None se ibi bintu amuhinduye gutya inka, ubu abantu bari kubibona cyangwa bazabibona, wowe bazagufata. Nyine nambabarire, ariko uzi kwimanukanira umugabo ko ari ku murenge, wowe ukamugezana mu rugo, wangiza undi akaza ku ruhande. Bagiye batubabarira cyane. Yego nyine nakoseje, ariko nyine umbabarire. Nese nibidakunda ngo Birakunda, birakunda, birakunda. Reka mbaye nimero y'umuntu wabikoze. Kambaye Uyu nimero y'umuntu wamukoze ibi ngibi? Yego, ni njyewe, ariko ambabarire. Nakugize no ku buryo bankorera ibintu bimeze gutya. Yimpereze mbanze mbaze mani uyu muntu, ubuse urabona atari kwangirika, aho atari gupfa? 078 079. Ubwo indengakamere gusa, ziko ubugome ari indengakamere. Icyo si ikibazo. Umukobwa Icyo usa si nawe ikibazo. None ko namwica bakamfunga? Gusa imva nkubwire, nakoze nabi, mbabara, ntabwo nzongera, ariko Ihangane. mwese nambabarira, ariko umva nkubwire, mujye mutubabarira, mutubabarire cyane. Nyine nakoze icyaha Ubu ni ndengakamere, ubugome ariko wamuhemukiye umeze none gutya. umugabo wanjye ntabwo yari yarimbabaje. Umva. Uziko no gutera akabariro ari ikibazo. Subirana amaguru yanjye. Urayasubirana, ariko umugabo wanjye gasuka kujya kumushinga. Yewe, ndamuhamagara, arabigukorera, araza hano, ariko ibyo kuntwara umugabo wapi. None se ubu ngiye kuba inka burundu? Ubutaha nzakugira imbata niwongera kuntwarira umugabo, ariko arabikora. Reka tumuhamagare, ngaho mbabara, reka tumuhamagare. Reka mwihamagarire. Akaza abigukorera. Ndakomeza ngende gutya? Oya, arabigukorera, ariko ibyo dumugome nese njyewe mu buriri bwawe ntajya akazi gakorwa kubera hejuru y'umukobwa. Nese njyewe nagiye kuba ivaze mu rugo iwanjye. Babara cyane rero nawe nyine, ngaho mbabarira, nakoze ibintu bibi. Alo? Uraragaruka, urayasubirana, ngaho mbabarira. Mwiriwe. Ihangane, ariko azi, reka azi, reka azi. Ni muganga tuvugane. Amakuru ni mabi. Ubu ugiye kuzajya nka mwa. Ni wowe wahemukiye umuntu mugira gutya? Oya, baraza babigukorera, ariko Ni wowe wamugize gutya? usibye ko turi inshuti, njye nawe ubundi kuki uryamana n'umugabo wanjye? Nese ubu ngiye kuzabyara? Ndi kukubaza. Oya. Ni wowe wahinduye uyu mukobwa gutya, ukamuhindura inka? Wowe araje abigukorera kugira neza. Ko numva ari guseka nk'abadayimoni? Eh? Ko numva ari guseka nk'ibidayimoni? Eh? Ndabona afite ibinono, wamuhinduye inka, igice cye cyo hasi cyabaye inka. Eh? N'umwe atwaye umukobwa sha, n'umwe atwaye umuhungu. Ngo iki? Karya gakobwa katwaye umuhungu w'abandi. Eh. Ntuzongere. None se ubu ngubu amaherezo araba yaba birakomeza bimere gutya? Ariko tubwire Uramwiza, uramwiza ku gakobwa kugira ngo tuganisha. Kiroso kuri Sawa Sawa Show, ni umunyamakuru uri kuvugana. Uramwiza ku gakobwa. Abakobwa. Uwo mukobwa waje iwanjye kwa muganga amufasha. Muga noneho nabara biranze, birazambye, wa muntu ngo yenda gupfa, basi noneho ndaguhaye ushaka, ariko mbabare byibura wuze umundwaneho, babarira, sibyo? Umukobwa usa nawe gutyo ugakora ibintu ubona nta soni bigutera. Ako wambabariye wowe watse ku magata, none umugabo wanjye si umugabo wanjye. Urabona uyu muntu atari kwangirika? Muga ngwino, ndayaguha basi, ndayakubira kabiri, ngwino. Ngomba kugufasha. Mfasha, nta kibazo. Dufasha abantu bari mu Rwanda n'abatarimo no mu Rwanda, tubafasha online. Yego. Ubu ikintu tugiye kugufasha none muri aka kanya, wari wamaze kumpa ifoto ye n'amazina ye n'ifoto y'umugabo wawe. Yego. Rero ikintu ugiye gukora nonaha, Numvisha wahuruje abantu kandi twasezeranye ntabwo byari birimo. Ko nsanze nyine yasaze bakahita batugwaho se. Duhurujwe n'ibibazo byabaye aha ngaha byo kuhuruza abantu, ntabyo yahuruje nabo, ahubwo kiza uyu muntu cyangwa dukiriza uno muntu, ariko nawe agomba kunyishyura byanze bikunze. Ikintu turakora ni uko ibyo bikamera mugomba kubikura aho hantu n'abo bantu bahari bakahava, bamara kuhava nkakubwira ibintu ukora, kuko ibintu bya basogokuru na basogokuruza ntabwo ari ngombwa kubitangaza. Urakoze wakabyara, urakoze. Twebwe tugomba kugufasha ibyo bintu bitari aho ngaho, tugomba kugufasha nk'uko waje tukagufasha uri wenyine. Niyo mpamvu tugomba kukubwira n'ibyo ukora kugira ngo umuntu wawe abashe gukira, mwana wanjye yoroherwe. Urakoze mugabo, urakoze rwose. Reka kazabashe kuza gushimira, kazagushimira kaguhe n'ibyo watanze byose. Yego. Agashimwe. None se muga ko numvise uvuga ngo barakuraho ibikamera, ngo barakuraho kamera, genda nkuraho kamera ntarareba ko uyu muntu akize. Ubwo rero ubuzima ni cyo kintu cya mbere. Ibintu byose waba ufite udafite ubuzima ntacyo byaba bimaze. Kugira ngo tugufashe icyo kintu cyawe kirangire, numva ko ibyo bintu mugomba kubikora n'abantu bahari bakava kugira ngo umwana abashe gukira. Kubera ko hari abantu bahari, igikundi cy'abantu uri kuva ahantu muri hari urusaku rwinshi, hari abantu benshi, niyo mpamvu ibyo bintu nabyo tugomba kubikora nta rusaku ruhari. None se nidukuraho kamera arakira biri bukunde akire? Nadakira nyisubizeho cyangwa mbwira nimba uzi ko umuvura agakira, kandi nadakira agenda yisubizaho, ntabwo ngiye ibintu by'imikino. Si ngombwa ngo dutangaze ngo ibintu byagenze gutya na gutya, dufite uburyo twebwe dukoramo ibintu byacu. Okay, rero umva, yego, ngiye gukuraho kamera kandi avanga ari uko akize mbibonye nanjye. Nadakira ndayisubizaho paka mpamagare n'abantu n'abayobozi. Nka data utankukiramo nanjye, reka mbanze ndebe ibyo ari byo. Arambwiye ngo dukureho kamera. Uduhaye iminota ingahe? Arabakize cyangwa ubwo birangiriye aho ngaho? Ari kubabara ukuntu ameze, kandi umuntu w'umukobwa usa gutya wazanye ibinono wahinduye inka gutya, ntabwo ari byiza rwose. Okay, ubwo rero reka mbe nkuyeho kamera byibuze iminota 20 cyangwa 30 n'abatarakira, ndongera nyisubizeho mbyereka abantu, ntabwo ugiye ibingibi nabivamo. Kandi ntabwo nava ahangaha ntabonye ko yabaye muzima. Yego. Ariko akana none ubwoba kuko ntabwo antera ubwoba akana. Njye nta bwoba nguteye, nta nubwo ndi guhangana nawe, naje kwifatira inkuru kandi ibintu mbonye birambabaje. Ngaho rero reka nze ntegereze ndebe. Njye ibintu nkora bizwi n'isi yose, apana njye kubonera urwego nawe na basogokuru na basogokuruza na ba nyogokuru, ni ibintu byo mu muryango ni karande. Rero njyewe ngomba gukora ibisabwa ibyo umuntu yasabye, niba bagutwaye umugabo, niba bakwibye urwaye diyabete cyangwa umwijima warabyibye amaguru, ufite ibibazo bitandukanye, ndagufasha uhari cyangwa udahari. Nzongera ngatangaza cyangwa nadakira mbishyireho mpamagare n'abayobozi. Nta kibazo. Sawa ngaho mufashe gukomeza kuboroga hano. Umva. Ngo agiye kumufasha, basabye gukuraho kamera. Basabye gukuraho kamera. Ubundi tumufashe. Kamera, kuraho kamera, noneho mbanze ndebe iminota mpaye n'abataragenda ndayisubizaho kandi mpamagare n'abayobozi, kuko ibintu ntabwo nabi. Kubinka gutya amaguru yanjye, aya maguru yanjye we. Okay, cameraman, bukuyeho kamera babanze bamuvure tumenye ibyo ari byo.